depasa no no naho bihuriye iza kwitsinda so kuri cyo vuse urona vuga ko ikintu babura nicyo cyo rivuga ngo yego nibyo ni ikipe ihangana ni ikipe yagize sezon nzize ebyiri ariko iracyabura cyari cyo kumenya ngo ese igikombe gitwarwa gute gitwarwa ryari so icyo kintu n'uro kije cyo vuse sport ikirimo irabura niba ari nabanashaka no gukomeza kugira bazatwara igikombe cya championnat cyangwa se cy'amahoro byose baheruka mu myaka ya kera nuko bagomba kumenya ngo igikombe cya championnat gitwarwa gute reality ni iyihe bagitegura gute in and out ibyo cyo vuse sport igikora gutya bakagenda gusaba bo bakajyaho bakuva ko ngo babajyanye ikipe ngo bate ngo wese ma prime ngo ikipe izatwara igikombe biracyagora ikipe ya Kiyovu Sport bizagora kwizatwara igikombe eh kuba ari agahinda muri rusange navuga ko bafana ikipe ya Kiyovu Sport birababaje cyane ibiyibayeho ni nk'inshuro ya kabiri nk'uko twe twabyanditse kare ku Nyarwanda twabwiye yuko ku munsi nk'uyu nguyu umwaka ushize nabwo ikipe ya Kiyovu Sport anenye gutsira ikipe ya Espoir kugira ngo nibura ifate umwanya wa mbere iyo kipe ya APR yatakaje ku kipe ya AS Kigali kuri uno munsi nabwo yari yaje mu karere ka Nyagatare aho yarasuye ikipe ya Sunrise yari maze igihe itameze neza ariko ibyizere ibyishimo buri kimwe cyose bari bafite kirangiye ubwo uwo bita ya Face Mobile yatsindaga igitego kije kuba gituma no mukino urangira ari igitego kimwe ku busa ekipe ya APR yatsinze ubabaye amanota 40 cyase ama ekipe ayisanganya amanota muri rusange navuga yuko ni ibintu cyase n'ubuzima bwo ku ikipe ya Kiyovu Sport n'ikiganiro sport rumu kuri uno munsi tukaba dufite uwo bita Mugaragu mu muzi kuri RB akaba nawe yarebye no mukino Mugaragu tutatanya tubwi ikaze utubwire muri rusange kuri uno mukino wubonye ba urakoze kumikaze ku Nyarwanda nkuko arimo revuga rero ni numukino nakoze kurumva ko ijwi rimaze no kugenda kubera ambiance rere hano icya mbere cyo turabanza turebe wari umukino ufite tension iri hejuru kubera ko ekipe ya Sunrise turebye uburyo yateguwe ubuyobozi kuva ku rwego rw'akarere ubuyobozi bwa ekipe ndetse na ekipe nayo ubwayo yaje ibizi neza ko imibare yayo ntabwo iraba ijana ku ijana ko izaguma mu cyiciro cya mbere icyo cyari cya mbere ku ikipe iri mu rugo urebye none uburyo yateguwe lokale imisi igera kuri ne uburyo bateguwemo ibyo bemerewe ubwabyo byerekanaga ko Sunrise ekipe yari ku rwego hejuru ekipe yari banga ekipe ya Kiyovu Sport ni ekipe muri rusange ni ikipe navuga ko nayo yari biziko ije yaje hano mu karere ka Nyagatare ibiziko iri kurusha ikipe ya APR Football Club amanota atatu irabiziko ise yasabwaga nibura resultats iri positive yaba amanota atatu cyangwa se inota rimwe ku buryo nibura bazajya ku munsi wa nyuma ikipe ya Kiyovu Sport ariyo iyoboye urutonde muri rusange so wari umukino urumva ko imbere yuko unaba wari umukino ukomeye tugera mu kibuga ikipe ya Sunrise ni ikipe yatangiye ubona ko yahaye icyo nakwita nka lead yahaye umwanya ikipe ya Kiyovu Sport kuko minota 10 ya mbere Kiyovu Sport yabaye aggressive irataka cyane ibona ikereye ama chance amwe namwe kugira ngo ibashe kuba yashaka igitego cya kare ariko biza kwanga ikipe ya Sunrise umutoza Kanavaro nako yatangiye gukina ikitwa block bar gukinira inyuma cyane hanyuma agakina imipira miremire ibyo babikinnye minota 33 bihagararaho nibatsindwe igitego hanyuma hejuru minota 35 ikipe ya Sunrise uno ibona ko nabyo byashobotse ubwo rero amazero ko nyamakuru ko ikipe ya Rutsiro nayo yamaze kubona igitego cyayo iri gutsi imaze gutsi na AS Kigali ivuga ko naki gitutu kimaze kuba kinshi nibwo rero ikipe ya Sunrise yazamuye pesi no ekipe ya Kiyovu Sport PC yaza gusubira hasi igice cyamekiranye rero busa mu cyo cyakabiri ikintu cyabaye nuko uwitwa Kanavaro yakoze amaramplasoma cyane kwakira kiri imbere byatumye noneho uwitwa Samson Babo wari wabuze mu cyo cya mbere abona ubwinyagambure wo gukira kwako ya Face Mobile yajemo ndetse n'impande zirakora yaba impande urwariho Innocent Vedana waza kubona ubwinyagamburiro ku buryo noneho ikipe ya Sunrise yahaye lead umukino wa Kiyovu Sport Kiyovu Sport itangira kwiyadabuta ku mukino wa Sunrise ibyo rero nibyo mvuga ko bisa naho byishe ikipe ya Kiyovu Sport kuko Kiyovu Sport nayo gukira umukino wayo ishaka gukira umukino nk'uwa Sunrise kandi Sunrise yo isa naho irimirisha kandi ubona ko irimira umutiriza neza navuga yuko ari ikibazo nge mbaza ni nk'inshuro ya kabiri ikipe ya Kiyovu Sport cyangwa se ubwo nyuma yaho yatangira kurwanira igikombe cya shampiyona ni nk'inshuro ya kabiri ijya gukina ino mikino ya nyuma cyangwa se umukino ubanziriza wa nyuma ubona ko isa nk'aho yategewe ahantu naravuga ko no muri fixtures umuntu yakibaza niba haba nta kibazo kirimo APR igiye kwakina imikino ibiri wayo i Bugesera mu gihe ekipe ya Kiyovu Sport yari itezwe ino mikino ndetse na Rayon Sport y'ibikiri kuri res nayo yari kuzaza gukina ino mikino ahangaha aho ibi bintu biri gutuma ikipe ya Kiyovu Sport itakaza igikombe ntihaba harimo na fixtures ziteye nabi bo nabwo navuga ko ari kuri fixtures nabwo navuga ku kirebana na fixtures kuko match ya nyuma Kiyovu Sport izayakirira mu rugo nibyo yari yasohotse igi Musanze yabonye amanota atatu uko wabonye amanota atatu i Musanze rero ku kibuga noneho kitari practicable kuko ikibuga cy'i Musanze cy'ubworoherane turakizi ni ikibuga kigora amakipe nka yanga amenyere gukira kuri synthetic nabwo rero navuga ko ikibazo cya Kiyovu Sport kuba itakaza gutya ari fixtures kuko niba se zishize yarangije na Etoile de l'Est ku munsi wa 28 hanyuma ikajya
ikajya irusizi ikaza kuhanganyiriza bikarangira cyo gi itakaje ikome ntago ndebire mbona muri fixtures ahubwo birebera ku kintu kitwa legacy cyangwa se ni kitwa fear fact icyo gitinyiro ikipe ifite uruvuga ngo ahangaha aha niho urebere ikipe iri serious kuko nibo dufashe nk'urugero aba yugiye kwiga n'ukwigana mu gihugu cy'ubwongereza urebe urugamba rwaragiye ikipe ya Arsenal irakurira kurura ariko tugeze ha handi ho kuvuga ngo niho tujye kurebera ikitwa legacy ni kitwa fear factor cyangwa icyo gitinyiro ikipe ya Man City yarakuruye iradepasa no naho bihuriye iza kwitsinda so kuri cyo vuse baravuga ko ikintu babura nicyo cyo kuvuga ngo yego nibyo ni ikipe ihangana ni ikipe yagize sezon nziza ebyiri ariko iracyabura cyari cyo kumenya ngo ese igikombe gitwarwa gute gitwarwa ryari so icyo kintu n'uro kije cyo vuse sport ikirimo irabura niba ari n'abanashaka no gukomeza kugira bazatwara igikombe cy'a championnat cyangwa se cy'amahoro byose baheruka mu myaka ya kera nuko bagomba kumenya ngo igikombe cy'a championnat gitwarwa gute reality ni iyihe bagitegura gute in and out ibyo cyo vuse sport igikora gutya bakagenda gusaba bo bakajyaho bakumva ko ngo babajyanye ikipe ngo bategure wasoma prime ngo ikipe izatwara igikombe biracyagoranye ikipe ya Kiyovu Sport bizagora kwizatwara igikombe ubaho bigeze na minota 33 ku ikipe ya APR ndetse n'ikipe ya Kiyovu Sport ariko ikipe ya APR ikarusha ibitego izigamye no umukino wa nyuma y'ikipe ya APR na Gorilla akaba umukino wa nyuma ekipe ya Kiyovu Sport izakiramo ekipe ya Rutsiro Gorilla yakongereka intwari ku nshuro ya kabiri bo ugiye kureba izi match ebyiri ziratandukanye zitano Gorilla ntacyo na kimirimo irarwanira no gukina ikarangiza umuhango mu gihe ekipe ya Rutsiro izakina juru na nyuma iki ikibara ko gutsikubona amanota 3 bishobora kuba byayiha security yo kuguma mu kiciro cy'ambere kubera urugamba barimo bararwanamo harimo ni ikipe ya Bugesera so urumva ko Kiyovu Sport izabifite opponent utandukanye no APR ifite ikindi ku ikipe ya Gorilla igorira imbere ikipe ya APR uko iby'imbere yujya kureba iby'imbere ni burureba muri past mu byashize iyo turebye mu mateka kuva Gorilla azamuka mu kiciro cy'ambere ni isina ngufiya imbere ikipe ya APR Football Club so byashoboka kubona umupira w'amaguru ariko nuvuga ngo nkurikije reality noneho tukanakurikiza ekipe ya APR tuzi iri kubona igikombe imbere yacu giteretse kubera ko bazaba bakizanye duplicate bazitwaye ahantu habi yaba ku ikipe ya Kiyovu Sport ahiza biri gukina ndetse n'ikipe ya APR APR iri kubona igikombe byagorana ko noneho iri gukina n'ikipe idafite ikimira rwanira ishobora kuba yagitakaza ekipe ya Kiyovu Sport twavuga ko nshobora kabiri igikombe cyanze kugeza ubu ngubu mu mibare ntabwo kiranga ariko tugende kuri reality nukuri tuzi n'umupira w'amaguru wacu noneho nuwo bagihanganiye aho bagiye kujya umukino wa nyuma nabo bazahura nabo navuga ko Kiyovu Sport abakunzi bayo bazane gutekereza ibyase zita murakoze cyane David urakoze Demba